Bite mambo vipi n'abantu banjye? Nk'uko bisanzwe aracyari King Boy mwiza. Iminsi ni kubabwira uti kuri The Victory buri kimwe cyose ni kama kawaida, byose biba bitunganye. Ariko uyu munsi tugiye kuganira ku kintu cyerekeranye na insécurité cyangwa se umutekano mukeya uri kujya uboneka mu izi minsi, cyangwa se ibintu turi kujya twumva ugasanga ibintu byerekeranye n'umutekano mukeya turi gushaka kuwugira. Ibyo bintu biri guterwa n'iki? Buriya mu Rubaya mwizi minsi, kuva aho kino nguvu yagerera mu Rubaya, turiyo koko, turiho nk'uko dushaka, buri kimwe cyose amahoro yose ni yose. Kandi koko ku byerekeranye n'umutekano, umutekano wo ni wose koko. Ariko mwizi minsi hari ikintu cyerekeranye n'abacengezi basa n'abari kutwinjirira. Hari ikintu gisa n'abacengezi basa n'abari kutwinjirira, bagakora ibikorwa bidashobotse, ndetse bakica n'abantu. He. Buriya cyane cyane kino kintu nshatse kugira ngo tukiganireho cyane cyane nk'ibyira Abanyarubaya twe duturiye Rubaya. Yego, ko kamaro turayafite tuhakesha kino nguvu cyangwa se M23, ariko inyuma hari ibintu biri kujya bitubera muri twebwe. Inyuma hari ibintu biri kujya bitubamo, ariko twebwe ntitubimenye, ahubwo twe tugashiduka byatugezemo, bikanadusigira ingaruka ikomeye cyane. Mbese ibyo ni ibiki, cyangwa se ibyo bintu biri guterwa n'iki? Buri ikintu gisa n'ikiri guteza umutekano mukeya hano iwacu, cyangwa se mwaka karere kacu ka Rubaya, umutwe w'abaterabwoba cyangwa se umutwe w'iterabwoba uri kujya uza witwaje intwaro, ukaza uje kubungamira, uje kubangamira abaturage batuye Rubaya mu duce two hirya. Murabizi ejo bundi hariya ruguru ku Muderi hari amasasu yigeze kuvugayo, ndetse bica abantu n'abandi barakomereka. Gusa ko ibyo ngibyo nta naho byerekeranye na kino nguvu, nta naho byerekeranye na n'icyama cyacu cya M23. Ese ibyo bintu biri guturuka kuki? Mbese kuki twebwe twaba dusa n'ababizi ariko tugaceceka? Mbese kuki twebwe twaba tuzi, twaba twanabirabutswe ariko tugaceceka, ntidutangire amakuru ku gihe, wenda tubashe kwikinga izo ngaruka zose? Ese kuki ibyo bintu byose ari twebwe dusa n'ababigaragaza? Buriya cyane cyane abantu bari kuza guteza umutekano mukeya hano iwacu bari muri bajya bagiye bagatorongera, basize bakoze amahano hano iwacu, ariko bakabona kumanika amaboko yabo hejuru ntibashyire intwaro hasi, bitabagwa neza hejuru y'ibibi byose basize bakoze mu gace k'iwabo, bakagenda bakaba ibihonomangano, bakaba inyeshyamba. Ariko babona bo basize abatarigeze bafata intwaro, abatarigeze bigira amabandi, babona bo bariho neza, bari gutaha iwabo bameze neza, bakabagirira amashyari, akaba aribo baza guteshwa umutekano wabo. Ariko si tena, ni ukubera iki ibyo bintu biri kutubaho? Kandi buriya cyane cyane usanga nk'umubyeyi ufite umwana w'ibandi nyine uri muri ijya mitwe yose nababwiye itavugwa urumwe na leta, akabona umwana waraje akemera yuko twanajya mu nzu, akamucumbikira, akamwakira akurikije ngo iyakibyaye irakirigata, akanga gutangira amakuru ku gihe, bikageza n'aho umwana we akora amahano ariko umubyeyi we agaceceka. Buriya muri twebwe duturiye mu Rubaya hariho benshi cyane bacumbikiye abantu babi. Hariho benshi cyane bacumbikiye imitwe y'iterabwoba kandi inahemukira abantu, ariko bagaceceka. Buriya cyane cyane mwa bantu mwe, ni ukujya dutangira amakuru ku gihe. Wabona umuntu nyine ukamubona ko ari suspect nyine, ukabona ntabwo uri kumwumva neza nyine, ugatangira amakuru ku gihe. Buri kintu cyaduhesha umutekano nkatwe Bakungumani, cyane cyane twe hano mu Rubaya, nk'iyi minsi tugezemo, buriya iyi minsi iyo buri guca ukavuga uti: "Mana yanjye, urakoze, ntunari nzi ko bwari buke." Niyo minsi myiza kuvuga uti icyo ubonye suspect cy'uri gukekakeka, tangira amakuru ku gihe. Aba bandi ntimugire ngo kutwinjirira cyangwa se kubona inzira yo kumeneramo kugira badukandagiremo neza. Ntibafite bene wabo umu ngumu babaha amakuru, barayafite, kandi cyane cyane baza gukora operasiyo yabo bazi neza yuko aho bagiye nta mutekano uraba uhari, kuko baba bazi neza amasaha y'abasirikare bajya bakorera patrouille, kandi bakaba bazi neza yuko buri kimwe cyose bari buze gukora barataha amahoro. Buri kintu kiri kutwica twebwe ni ukudatangira amakuru ku gihe. Mw'abantu mwe, icyo mugomba gukora ni igiki kugira ngo mwiyepushe cyangwa se mwikize ibyo byago byose? Ubutabazi muzi ko tubufite, muzi ko dufite ubutabazi, ariko kugira ngo mutangire amakuru ku gihe biri kubananira. Ese gute turaza kurokoka iyi mitwe y'iterabwoba iri kujya twinjirira? Kwitangira amakuru bwacu twebwe biri kutunanira. Buriya ni ukuvuga uti buri gace kagira umuyobozi, kakagira abashefu, abanyumbakumi nyine. Ushobora guhereza ubutumwa bwose, amakuru yose ukayahereza nyumbakumi, kuko nawe aba afite ababishinzwe bari buze gutanga ubutabazi. Buriya mwa bantu mwe, ni ukuvuga uti iyi situation turimo ntabwo twakabaye tubaho duhishirana amabanga. Nimba uzi ko mugenzi wakora ibintu bibi ariko ukamuhishira, uhishira umurozi akakumaraho urubyaro. Buriya mwa bantu mwe, aya niyo masaha cyangwa se niko kanya ko kugira natwe duhaguruke twiheshe agaciro. Buriya dutangiye amakuru ku gihe, twabaho mu buzima dushaka kandi twabaho mu mutekano dushaka. Ubu buzima dutangiye kwinjiramo bwa insécurité cyangwa se ku mutekano mukeya, nitwe turi kuwitera. Nyamara twajya dutangira amakuru ku gihe, tukabonera ubutabazi ku gihe. Bibutsa ko ari The Victor Entertainment ku isonga, aracyari King Boy nk'uko bisanzwe. Buriya ndaje mu kanya babwire ibyo tugomba gukora kugira ngo tunakomeze twibere mu mutekano mwiza udenduye. Burakina nguvu ntacyo itazadukorera, usibye abacengezi bari kutwinjiramo, natwe tukagenda tugaceceka koko. Ciao ciao, ndaje mu kanya, ndaje.